Yagukubise ashaka iki? Ng'igitubara. Ubu se ndacyagiye amatubarisi? Reka da, barambeshyera gusa. Twete nuko nanjye wanjye bamunyambuye, nanjye umucirwa we nkagira Imana nkamubona, nkabona ukuntu namwigisha kama ntawe yarama nyine. Muze mumukanyage n'imboro. Umugore uwo ari we wese mubikamere, n'ibyo yavuze mubirebe, mudufotore twembi duhagararanye. Urumva, umugore urengeje saa 12 aramurongora. Akababaro twowe nako na Serusinga karenze ukwemera. Abashukisha iki se? Adushukisha iki se? Bafite iki? Ahubwo agukubita urushyi utakemera, ugakubitwa umugarama. Isutiye yo ibifashe icebe ryanjye. Ugize ngo iki? Isutiye yo ibifashe icebe ryanjye. Hamagara, ndabahamagara, ariko nyina wa Yezu waragowe we. Akundi byagenda. Iyo indege ihagurutse i Kanombe i Kigali mu Rwanda igiye muri Kenya, ikoresha isaha n'iminota 20, ariko iyo igaruka i Kigali ikoresha iminota 80. Kubera iki? Kubera iyo igiye igenda iyobayoba, ubundi yagaruka ikasubira aho yari ivuye. Niyo mpamvu itamara iminota myinshi.